Uburangare, kutubahiriza amabwiriza n'amategeko, ndetse no gutwara abantu barenze babiri cyangwa gutwara abantu n'imizigo ni amwe mu makosa muri iyi minsi ari kugaragara cyane mu batwara moto mu Mujyi wa Kigali. Aba bakaba badahakana ibyo bavugwaho, gusa bakavuga ko atari bose, kuko nk'umukobwa aba umwe agatukisha bose. Ibi byatangajwe na bamwe mu bamotari bakora mu Mujyi wa Kigali, ndetse banagira inama bagenzi babo. Uko mbibona, impanuka ntabwo ari abamotari gusa bagenda nabi mu muhanda, ni abantu bose muri rusange. Ikosa burya ntabwo ryitirirwa abantu bose muri rusange, ahubwo burya umuntu yahanwa ku giti cye mu gihe yakoze ikosa. Natwe rero abamotari, impamvu badufata gutyo muri rusange ni kwa kundi bavuga ngo umukobwa bumwe agatukisha bose. Ibyo tuvugwaho byo kutubahiriza amategeko ntabwo ari twese. Hari bamwe muri twe nyine, ariko bishobora kuba bibaho kandi bibaho, tugenda tunababona, tukaba tubagira inama. Icyo gihe iyo byanze twiyambaza inzego za polisi zishinzwe umutekano mu muhanda zikadufasha. Icyo nabwira abamotari bagenzi banjye ni uko bagerageza gukoresha ibijyanye n'umuhanda neza nk'uko baba barize amategeko y'umuhanda, kandi abatarayize nabo bakaba bajya kuyiga kugira ngo tubashe gukoresha umuhanda mu nzira nziza. Mu nama polisi iherutse gukorana n'abamotari, yatangaje ko ibihano bikomeye bigiye gufatirwa umumotari uzongera kwica amategeko, ndetse isaba abamotari ko bafatanya mu rwego rwo guhashya burundu amakosa akorwa n'abamotari. Ni inkuru ya Contact TV mu ijwi rya Sugira Jules i Kigali.